ukabikora ubikunze ukabikora wumva ubishaka koko yeah. Ikindi ukabikora ufite intego ya mbere yo gufasha umuntu ubundi niba ugiye gukora business ntakije gukemura ku bantu mushaka ufunga ubyihorere yaza sibyo ndavuga nushaka ufunge ubireke kubera ko ibyo ugiye gukora ugiye guta umwanya wawe ubusa arabantu bajya bibesha ngo ngiye gukora ngariko akabanza kureba inyungu ze inyungu ze nubwo ngo none se inyungu ibintu byose bisaba abantu ntabwo bisaba umuntu ibintu byose bise zose uzatanga cyangwa se ibintu byose uzaza ushakamo amafaranga uzakenera abantu so niba ugiye gukora ibyifuzo by'abantu abantu bakeneye iki niba ugiye gukora kubita ushwanyaguze yes. Ukora ibintu wumva ubishaka umva ubishaka umva hari icyo bizakumarira mu buzima kandi bikamarira cyangwa se bikagira n'icyo bimarira nabandi batandukanye abantu bose rero badukurikiye nababwira ngo bakomeze bagire ibihe byiza ariko mukanya tuvuze kuri juice ubu ngubu irimo guca ibintu hariya irubavu bayita ganza ubuzima ganza ubuzima nubwo ngo ubuzima buganze nyene we no byo ariko ni izina ririvugira ubu iji nziza iri ku rwego rwo hejuru akabari ishije ejo ndi kureba ibintu ikintu ifasha nayikunze kurushaho ubwo urumva wanasomaho noneho bikiyongera kurushaho ubundi niko bigenda iyo utaramenya dusanzwe tuzinywa nka ji bisanzwe nk'umutobe gusa nk'umutobe bisanzwe ariko uyu munsi uri kuyinywa nk'umuti noneho umuti yego idagara uyu ni umuti ntushobora kurwara impyiko mu gihe cyose wanyoye ji yitwa ganza ubuzima ji nziza kandi none ku bantu bafite ikibazo cya diyabete abantu bafite ikibazo cya diyabete abantu mujye mugira ikibazo cy'imyijima ariko uzikunywa ji ikagira ingaruka nziza cyangwa zikagira ikagufasha kugira ubuzima bwiza ku byerekeranye n'umwijima wawe iyi ni ji nziza kandi ikongera ikaza igafasha ku myanya myibarukiro niyo kuza kuturinda ibintu by'ibisukari isukari ngo yarahenze muri iyi minsi ubundi ndabahenda nkaze tugashaka ikindi kintu gishobora kuba cyasimbura iyo sukari muri iyi ji harimo tangawizi yego harimo tangawizi hakazamo indimu si byo abonye umuntu uriya muntu umuntu uzazirangura ari nyinshi buriya abantu yabonye ibintu ubundi ajya anywa ntabibonye se naragiye kwikorera ganza habuze gato buriya baravuga ngo umudihuva mwitako ntabwo umuntu azaba yicaye gusa ngo bimve ngo ibintu bizizana abantu mwese rero mushaka kurangura ganza ubuzima juice baba abiro bava mu marimentation atandukanye mu mahoteli nayo burya baba yikeneye mu maresitora ahantu hatandukanye ahantu abantu bazakenera icyo kurya cyangwa se n'icyo kunywa n'abacuruzi wenda bashaka no kujya nabo bazicuruza hirya no hino uretse n'irubavu n'ahandi hose mu gihugu ganza urabahamagara bakaza bakayikuzanira urabahamagara bakayikuzanira ahuri telefone ni 07 7861 6981 0786 861 6981 6981 kutambaza yes. Wanyikuye ganzimbamo ganzimbamo 07 7861 6981 6981 6981 twagiye ko harimo n'amoko abiri harimo icupa rinini n'icupa ritoya mu buryo bwo korohereza buri muntu wese kugira ariko reka tubanze duhere kuri iyi nkuru wa uretse gato nkwereka reka tubanze duhere kuri iyi nkuru hari inkuru nabonye buriya ngo urabona ko ubu ngubu noneho Rwanda yemerewe kujya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo cyangwa se yemerewe kujya yakira muri RDC RDC hariya ubu ngubu noneho Perezida Kagame yahishuye ko impamvu ngo iyi ndege itajyagayo ngo Perezida Kabila ngo yari yarabiteye utwatsi ngo yari yarabiteye utwatsi rwose aravuga ati waya ndeka ariko ibintu biba biragenda bijya mu buryo ngira ngo ni nyuma y'aho ubutegetsi buhimbu nahindukiye muri kiriya gihugu ngira ngo ntitwageze twumva First Lady waho agera mu Rwanda urabizi ko aheruka kuza ndetse anisanzuye neza akinjira muri za modoka za tembera u Rwanda atembereye u Rwanda atembera Kigali zigerekeranye ni nyuma y'uko n'umutware we yaravuye ino Tshisekedi so uyu munsi akurikiye rero Rwanda so nguko rero Perezida Paul Kagame yagaragaje ko ubutegetsi bwa Joseph Kabila wahoze uyobora Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo bwari bwaritambitse icyifuzo cya sosiyete nyarwanda ikora ingendo zo mu kirere Rwandair cyo kwemerera izi ndege kujya mu mujyi wa Kinshasa ni mbere y'uko izo nzozi ziba impamo ku ngoma y'uwamusimbuye ari we Felix Yes. Tshisekedi
Ngukore rero ngiranga abantu bamwe bende bajyaga bibaza bakibaza tayuze kubera iki Rwanda ya itajyaga yo kubera iki ubu ngo bari bwigiye yo. Ibi yabigarutse rero mu kiganiro cihariye yagiranye n'ikinyamakuru cyo mu gihugu cy'Ubudage. Uyu nguyu rero cyangwa se nyakubahwa Perezida Kagame akaba yari yitabiriye ni ari nyine hari ya mu Bubiligi aho yari yitabiriye inama yateguwe n'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi yiga kwiterambere izwi nka Journée Européenne de Développement cyangwa se Journée Européenne du Développement. Yes. Kiganiro cyagarutse ku rugendo rwe muri manda ye nk'umuyobozi w'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba East African Community agatotsi mu mubano wa Uganda ndetse n'ubucuti bwihariye na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu gusubiza rero ku cyerekezo cy'umubano w'u Rwanda ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Perezida Paul Kagame akaba yaravuze ko hari byinshi byo kwitega mu mibanire y'impande zombi. Ariko hari ikindi kintu numvise wa numva ngo uyu mubano w'u Rwanda na Kongo cyangwa se na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo watangiye gutanga icyizere rwose gifatika cyangwa se gihamye kigaragaza ku bukungu kandi mu gihe gito. Wumvise ukuntu ejo bundi Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yanditse asaba kujya mu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba, East African Community. Wibuka nanone ikindi ni ibaruwa abantu babanje no kubona biranabatangaza baratangira kwibaza ati nk'ibaruwa ninde wayanditse. Nagiye mbona ku mbuga nkoranyambaga bamwe banakirika ko baba mubeshyera atari wayanditse, bizaza kugaragara ko ari we mwenyewe wayanditse, ari mwenyewe wayanditse kandi ko abikenewe umukono we umukono we. Hanyuma rero ahangaha ni muri twavugaga muri East Africa muri rusange, nakubwiraga iki uburyo ki uyu mubano ushobora kuzamura ubukungu cyangwa se ubuhahirane. Ngira ngo wenda abantu babizi cyane abantu bature za Gisenyi begereye goma nibo bazi akamaro ubundi Kongo bafite ubuhahirane bwabo, kurabizi ko barahahirana ariko byari bigoye kuba warenga goma. Ntabwo handi ntabwo bahageraga niba ubu ngubu niba indege zigiye kujya zijya Kinshasa ibintu bigiye koroha cyangwa bikunze hari n'abakongomani nabo bazaza kugera gute kuba bakora ibikorwa byabo mu Rwanda. Yego. Iyo baje ni ukubyishimira ko hari ibyo basiga mu Rwanda bagombye kuba bagasize n'iwabo, natwe hari ibyo twajya guhahayo. Ni ikintu rero cyiza cyane, ni ikintu cyiza cyane. Wumvise ko hari na gahunda yo gukora iyi nzira gari ya moshi, gari ya moshi uribaza kugira ngo yive muri Tanzania ikubite mu Rwanda ikomeze muri Kongo, ikubite muri Kongo. Ni ikintu burya umuhanda wa gari ya moshi mu Rwanda n'uzi ko tubaye n'igihe gari ya moshi gahita tukayibona pandi byo kuvuga ngo twayisomye mu bitabo cyangwa wayibonye muri filime. Ibintu gari ya mwuka natwe tukayibona, gari ya mwuka, gari ya mwuka. Nguko rero ahangaha rero Perezida Kagame hano mu Bubiligi mu kiganiro n'itangazamakuru yagize ati byatangiye kuba dufashe urugendo twarasabye guverinoma ya Kabila kwemera indege yacu muri cyangwa se indege yacu ya Rwanda gukora ingendo hagati ya Kigali ndetse na Kinshasa ariko barabyanga. Sinzi impamvu yabyo atari uko byanjye kose byari impamvu za politiki cyangwa se byarukubera politiki. Yakomeje avuga ko ku butegetsi bwa Tshisekedi bemeye izo ndege kandi ko hari urujya n'uruza kuko indege ihora yuzuye. Ibi bigaragaza ko ari ikintu cyiza kugira ngo ikintu Rwanda ya muri no minsi ifite akazi kazi kandi keza. Ngira ngo ejo bundi yange itangiza ingendo mu Bushinwa Rwanda ya kwisima se nubango Rwanda ya hanti iri kugenda igera mbere urabizi kera kera ya umuntu akajya nka hanze ugasanga afashe nk'indege zigera nko muri eshanu yikubita Addis Ababa hafata indi umukubise gutyo gutyo igende ugasanga agenda yinjira ndende. Ariko ubu ngubu se numva ni ikintu cyiza niba dushobora kuba twabona indege guhaguruka n'indege imwe ikagenda ikagera mu Bushinwa ikagenda mu Bwongereza. Niba hari abantu bajya gakisha sana na bisi uyu munsi bari kujyayo n'indege barimo baragenda n'indege bakaryoherwa. Yewe numvise ko mu minsi yavubayo dushobora no kuzagira ubumbashi na rubumbashi nawe rwose tukagira abantu ntitukavuge gutya ngo abantu bagire ngo ni ahantu hafi nk'uko tuzi u Rwanda waza Kigali bikakorera kuhita ufata imodoka ikujyana i Butare. Ndabyibuka twiga ubwo twigaga amateka batubwira bati twiga yari geography u Rwanda ushobora kurutereka muri Kongo ni inshuro 78 nazingahe ni umva uhita uvuga uti kwera kino gihugu ni kinini. Reka dukomeze rero, reka dukomeze gusa icyo twabwira abanyarwanda
nukumenya kubyaza umusaruro amahirwe kiba kije ndababwiza ukuri ntabwo urwanda rwabisabye gusa kugira ngo rwande ya igihaguruka igiye gusa itegeko nuko iziko hari inyungu bizagira abanyarwanda ni mu buryo bw'ubuhahirane abantu babyumve neza ni mu buryo bw'ubuhahirane buriya rero hari umuntu twigeze kuganira uwo urano wa mugabo Dr. Kirahe Emmanuel wakubwira ko umukire ni umuntu uhora areba ikintu agashakishaho yabyaza umusaruro uburyo cyakibyaza umusaruro ari ikintu yakubwiye nanye nimo ndungukiraho yakubwiye ko ubu ngubu we ikintu ari gukora ari ukwimenyereza ari ukumenya nabakire ngo arimo gukwana gukwana abakire ngo kugira ngo amenye imibereho yabo ubanga abisige aha nagendera kuri ya treatment mbwiraho mugendera nkubwira uri none se uzarebe kumva iruhande rwa Eric ahashobora nanjye ubu ngubu muri ibintu n'uruhererekano munange n'ibyangiye kugira amahirwe nanjye mbifitemo niba rekera hari abantu yirwanaho nawe ukawirwanaho nanjye nkaba nirwana nawe ubwo urabyumvana wegera bari abantu gakeka ba Eric tukaba tuba twegeranye turi cyane ubundi ni ibintu byiza cyane ahangaha rero naho tugomba kumenya nk'abanyarwanda tugafungura imitekerezo yacu tukareka guhinga muri metero abantu wajyaga mbwira ngo abantu ngo tugire ikibazo cyo guhinga muri metero imwe abantu ko tutajya duhinga hari abantu badahinga rwose turya ibyo bahinze ariko tudahinga urashaka kuvuga iki guhinga muri metero imwe aza kubinsobanurira neza ni ugutekereza ariko ugatekereza hafi yawe udashobora gutekereza kure niba ngo gutekereza kure yo ni ryari ni handi uvuga uti okay indege zigicisha ni iyihe business nakora ngenda n'iyo ndege njacisha saa nkagaruka ugahita ufungura ibitekerezo ndetse kuvuga niba wumvise nk'inkuru ngiyo usanzwe uri umushoramari cyangwa uri rwiyemezamirimo ugomba kureba ese kinshasa ni ikihe kintu nahakora gishobora kuba cyajyana n'ibyo nkora ni iki kintu habyaza umusaruro niba indege itangiye kujya hari umwe mu bashoramari uziko burabiba na byiza ufashe urugendo ukanajya ugiye kureba gusa tere ibimeze bitanu nahakora ubucuruzi bwanjye numva nteganya urugendo kinshasa na Rubumbashi yes hajya kureba ukagenda ukareba ukava utari ko aha hantu ibintu bimeze bitera ukareba ukamenya icyo wahakorera ukareba ibintu bigenda ugatangira gukompara ushobora gusanga hari business yawe itaragenze neza hano ariko hari ikaba yagenda neza ushobora gusanga ushobora kujya hariya wagerayo ukagira ibyo ukurayo bizagufasha muri business yawe hari igihe haza business ikageraho abantu bakayimenyera cyangwa se n'abandi bakayikoreka ikasakara ku buryo isoko wari wihariye rigabana n'abandi cyane ushobora kuhitira business ijyana ahantu nkariya ukongera ugatangira ugakubita wowe tangira utekereza nitwa Rubumbashi bishoboka tuzajyaneyo Rubumbashi ngiye bambwiye ko ari ahantu dushobora kujya tugakorera business cyane hagati ya Rubumbashi mva Rubumbashi nzi Kigali Rubumbashi Kigali nuko hanyuma business zigakorwa abantu bakabaho hanyuma rero nari ngiye kukubwira ibintu umushoramari yambwiye ni mu minsi yavuga ntabwo ari kera mperutse kuganira n'umwe mu bashoramari hano mu mujyi wa Kigali ambwira ukuntu leta y'u Rwanda ubwo yasinyaga amasezerano na Maroc urabyibuka umwami wa Maroc yazaga aha nyuma hakaza gusinywa amasezerano yewe muri ayo masezerano harimo ingingo zivuga ibikubiye muri ayo masezerano harimo n'ibishingiye ku bucuruzi imibanire ku bucuruzi arambwira ati burya nari nkurikiye hanyuma nyuma yo gusinywa kwa ayo masezerano ikintu cya mbere nihutiye ni ukujya gucukumbura ngo menye ngo ayo masezerano akubiyemo ibiki cyane cyane ayo ngayo y'ubucuruzi nibyo tugomba gukora uzi ikintu yakoze yahise yambuka aragenda ajyayo aragenda ajya muri Maroc agendera kuri ya masezerano ubu mu Rwanda yahazanye ni Saladin nkunze kuyivuga yahazanye Saladin yitwa 5-7-5 urabona ni Saradini 525 buriya yaje ikomotse kuri ya masezerano nibyo navugaga rero ngo uwabikubwiye nyine ni we wazizanye zira ntubikora ntabwo ari kuvuga ngo wenda ngo umuntu wabikoze nagaru kuvuga ngo wenda ni inkuru yakuye ahandi nanjye ibyo nkubwira si inkuru nakuye ahandi ni inkuru naganiriye njye ubwanjye nawe ndetse anyereka fakta n'ibikorwa byiwe cyane ni zimwe tujye tuzerekana hano nuvuga ngo yabonye ayo masezerano aricara arayasesengura abacuruzi burya abacuruzi aribyo byari wavugaga byo kutareba muri metero byo kudahinga muri metero imwe aravuga ati ariko aya masezerano yakagombye kuyabyaza umusaruro aragenda ahita ajyayo ahita abona uruganda rukora iyo Saladini arabanza areba mu Rwanda se Saladini irakenewe ni ibiki nashakaga iki we iyi Saladini nyijyaniye nakora business bikagenda neza ahita azana Saladini 5-7-5 ikomotse kuki ku masezerano y'ubucuruzi hagati y'u Rwanda na ki ari naho nyine twaje usangamo nyine urumva yaratwaye tumenye Saladini twe tubona ino hafi angana yego nubanga amafi aranatandukanye amafi ari muri Maroc harahataba
cyane urumva hese abiprofitamo kuri icyo kintu cyuko nuba ngo byanga akora ubucuruzi ariko akemura n'ikibazo akora nubwo urwanda rudakora ahantu wenda umuntu abasha kubona ayo mafi ariko yungukiye mu masezerano nk'ayo ngayo niko bimeze naha ngaha rero hagati y'urwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Perezida Kagame yagaragaje ko indege za Rwandeya zari zarabangamiwe kujya muri Kongo kubera ubuyobozi bwariho icyo gihe aho guverinoma y'icyo gihe cyangwa se perezida icyo gihe bafashe umwanzuro basabaga ko indege zajya ariko barabyanga Perezida Kagame aravuga ati ntabwo nzi impamvu yabyo ariko uko byagera kose ni za politiki uyu munsi rero abanyarwanda duprofite cyangwa se abanyarwanda tubyaza umusaruro ayo mahirwe yo kuba Rwandeya yatangiye cyangwa se yaratangiye kujya yatangiye gukora izo ngendo reka tunyaruke General James Kabarebe yavuze ko leta ya Habyarimana ngo yatumizaga imbeba mu Bubiligi zikavurishwa abana bwaje umujyanama wa Perezida wa Repubulika mu by'umutekano General James Kabarebe yavuze ko abanyarwanda babaye mu buzima bubi babaye mu buzima bubi imbere ya genocide yakorewe abatutsi igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane yabigarutse mu kiganiro yahaye intore magana atatu mirongo icyenda n'eshatu zo twabigarutseho ziri ku rugerero rero n'ubundi twabigarutseho ndetse ni mu nyubako ya Mahatma Gandhi niho byabereye ikiganiro cyitabiriwe n'abayobozi barimo ab'umujyi wa Kigali Rwakazina Chantal Rwakazina Marie Chantal w'itorero ry'igihugu Bamporiki Edouard ndetse n'abandi kibanze kugaragaza urugendo rw'urugamba rwo kubohora igihugu n'uruhare rw'urubyiruko rwagize icyo rusabwa mu kukitangira ngira ngo ejo nibwo twarebagaho yavugaga ati uru rugamba twe twakoze ruroroshye cyane ugeranyije n'urwo mwe mufite n'urwo mwe mufite n'icyo mugomba gukora General James Kabarebe ukunze gusangiza urubyiruko ndetse n'abakuru amateka y'urugamba rwo kubohora igihugu bakumva neza icyo kukitangira bibasaba yavuze ko rwari urugamba rutoroshye ingabo za RPF zatangiye zitatanye mu gisirikare cy'ibindi bihugu ariko zihuje umugambi umwe wo kubohora igihugu akaba yaravuze ko nubwo zari hirya no hino mu gisirikare cy'ibindi bihugu birimo Uganda ndetse n'ahandi rwari runyanyagiriye cyangwa se rwari runyanyagiriye mu karere muri rusange ngo guhuza umugambi wo kubohora u Rwanda byabanje kugoranaho gato kubera kutaba bari hamwe ngo ariko byaje kuba ngombwa ko bahuza ndetse kubera ko bari bafite umugambi umwe abigezeho imibereho zabayemo rero ngo ishingiye ku gukandamizwa aba icyo gihe abantu bari bakandamijwe amacakubiri ndetse n'ibindi byaziganishije mu buhunzi ngo byatumye rero zitangiza urugamba rwo kubohora u Rwanda nta n'umwe uhuje umugambi n'undi ngo baricaye aho bari bari mu buzima bubi uko babayeho byatumye bicara baravuga batari kuko byagenda kose tugomba gukora ibishoboka byose tugagerageza kugira ngo turebe ko twabohora urugamba twatangiza urugamba rubohora igihugu gusa rero hari ikintu yavuze ati muri za 1980 ngo muri za 1980 Sabena yari kompanyi y'indege y'Ubiligi yasenyutse nyine 2001 isimburwa na SN Brussels ni amateka yazanaga sumbiligi imbeba zo kuvura abana bwaki imbeba zivuye mu Bubiligi ba burugumestri bakajyana na pickup zabo ndabyibuka buri umwe akabona ikiboho cy'imbeba bagera muri komine mu bivumba abaturage bakajya gutonda umurongo buri umwe bakamuterura ibyana by'imbeba bijwi ngo bijwi akajya aya ariko reka amateka n'amateka koko ariko urazizi sumbirigi ushobora kuba utazizi sumbirigi ndazizi n'imbeba nizere ko utazizi dore uko zimeze ubundi n'imbeba ngo wizere ko utazizi zaravuraga bwaje zaravuraga koko neza ndayirwaye nyine izo mbeba rero ni imbeba ubundi ni imbeba zo mu nzu hari n'ahantu zigaragara rimwe na rimwe ariko ni imbeba zo mu nzu ariko za mbeba zororwa zo pana za zindi zirya imyenda n'iki ni imbeba zororwa ariko bazifataga ugashyira imwe mu nzu zikanyanyagira inzu yose zikayuzu reka nkwibarize reka amateka n'amateka nicyo bazikoreye nicyo bazororaga kugira ngo bajya bo bagira ubwoko bw'imbeba zabo zitwa imbirigi nyine none twe twa kuzana sumbirigi bwana byaje ariko yibaze kugira ngo leta ifate umwanya ifate gahunda yo kujya gupakira imbeba none ibwire ba buri gumestisi buri muntu n'imodoka ye aze tumufate tumukubite bamwe bakava za muvumba abandi bakaza pahe bakaza
bakagenda abaturage nabo bakagenda pacimbe bazo bagatonda umurongo buri wese akagenda pacimbe bazo muri commune muri commune eh ayo nabaturage nabo bakazana n'indobo eh bazanaga ico gihe na super effet ico gihe ubwo super effet yakurikiraniraga hafi eh nabo baga ariko ndetse na prefet nawe agakurikirana uburyo ki imbeba zagiye muri prefet gituraye zigomba gutanga zisaranga nk'abaturage eh nubango ahanga hari none uyu munsi abantu bari kugezweho inka eh ahanga ako jeranye cyo kintu abantu basaranganyijwe imbeba none uyu munsi ya none ubuyobozi burakurikirana uko inka zisaranga abaturage muri gahunda y'igihe reka bare yabwira urwo rubyiruko ko iyo gahunda leta y'icyo gihe yashyizeho nubwo bitandukanye cyane bashobora kwigeranya na gahunda yo gutanga ifu shisha kibondo yo gutanga ifu nyine ifasha kurinda imirire mibi n'igwingira. Okay, reka tuve kuri gira inka amagara tujye kuri shisha kibondo. Uyu munsi haratangwa shisha kibondo bahagatangwa ifu ibintu nk'ibyo. Ikindi iyo fu abana bagahabwa amata nabyo byibuke abana bagahabwa amata urabizi kajya hamwe gahunda yo babahabwa imbeba zitwaga sumbiriji. None se barazitekaga byabigenda bagu imbeba nyine zarabagwaga zigatekwa. We wagira ngo wende bazoreraga hari hanyuma abana bazire bagakira bwaki iyo nyago bayitekaga bate koko bayibagaga bate nako iyo nyago bayibagaga bate imbe nyine saka nyamaswa se byari nitungo itungo ry'imbeba abantu bavuga ngo umugani uvuga mu gifaransa ngo qui vivra verra ngo uzaba hazabona pe eh hano mwarabonye rwose mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo inani ndigitwaga Sabena niyo yajyaga gusuza abantu babayeho muri icyo gihe babayeho muri iyo myaka muri nayo mu myaka za 80 no mu yisumbuye yo hejuru ariko mu yacu se nababashije gukira gukira bwaki bivuye muri sumbirije abantu twariho muri iyo myaka ngo ati iyo niyo yari gahunda ya shakibondo yo kurwanya bwaki umuturage rero uri kuri urwo rwego kumubwira ngo nje kukubohora ntashobora kubyumva uvuga ubusa Dene kabavuze ko icyo gihe ingabo za RPA zageze akumisha abaturage ko zishaka kubahubura ngo yibakizweho n'ubuyobozi bubi ituma bahora mu bukene bakagera naho barwaza bwaki ariko bakabitegereza ntihagire icyo bibabwira nubwo abaturage bari baranze kumva icyo ngabo za RPA zibabwira bamiraga bunguri icyo leta n'abanyamadini cyane cyane abo bazungu babwiraga atari ko ntacyo badutwaye turarebana ngiye kugira ntyambona kavumbi mu muhanda uturuka ngarama mbwira umusirikare genda hariyo rebe umenya ari brand imodoka sikare umusikare yagarutse amubwira ko abonye ko akamodoka k'umweru baratuza akabagira bavamo umupadiri wateretse icyanwa afite n'ishapure ndende yambaye n'ikanzu ndende hageze batangira kwigisha abaturage bakamwumva n'abandi benshi barahaza ntubanga ngo bababwira gahunda bafite nziza abaturage ntibabumve ariko abera baza bakavuga cyangwa se leta bakabona abantu barahuye ahubwo baje kumva ubwo ngo biramutangaza cyane abonye ukuntu we hanyuma rero umupadiri wateretse cyane ngo ibyabaye kuri uwo mupadiri ahangaha ni amateka yo kubohora igihugu nyamuneka rubyiruko mujye mukurikirana aba ari umwanya wo kugira ngo mwumve abandi babigenje bate ni iyihe nzira n'uruheru ni gute nawe ushobora gukunda igihugu cyawe bikaba ngombwa kukitangira cyangwa se ukanagikorera pana bimwe twirwa tuvuga ngo u Rwanda rwateye imbere rero yinga gusa ariko ntutekereze ngo ngiye uruhare rwanjye nuruhe nubwo urugamba rwararangiye ariko urugamba rwo kubara igihugu rw'amasaso rwararangiye ariko uyu munsi urugamba ruhari nubwo kurinda ibiriho ikindi nanone urugamba turiho ni urwo guharanira iterambere kugira ngo tuve muri amateka mabi umwanzi ni umukene uwo mupadiri rero wateretse cyangwa wavugaga mu kanya ngo yamaze kuvugana n'abaturage ngo yegera izo ngabo zari ziyobowe na generali James Kabarebe ngo arazituka byimaze yariko ngo azibwira ko umututsi amaze igihe adakandagira mu Rwanda ndetse nibahaguma abahururiza bakaza bakabaha nuko wenda tutabivuze neza ngo yabatutse ubundi ku babyeyi ariko reka wenda tuve kuri ibi icyumvikanamo cyane cya mbere ni ikihe ni uko buri gihe amateka yo kubohora u Rwanda yego iyo yakurikiye neza atari bya bindi byo kugira ngo bimwe byinjire hano bisohokere hano iyo yakurikiye by'umwihariko urubyiruko yego rukayakurikira neza ntekereza ko rukuramo amasomo menshi cyangwa se rwagakuyemo amasomo menshi kumenya ngo ni igiki nakora njyewe kuri ubu ngubu niba abandi barahagurutse bagafata imbunda bakagenda bakajya kurwana bamwe bakahasiga ubuzima bwabo niba hari ibyo twavuyemo
Niba hari byo twavuyemo uyu munsi niba tutabisubiramo turakora iki kugira tugume dutere imbere tuzaje tunabisubira mu buryo bwo kugira ngo amateka yaranze u Rwanda bitazasubira ukundi icyakabiri dukore iki niba urugamba rw'amasasu rwararangiye mu buryo bwo kugira ngo igihugu cyiyubake koko cyangwa se gikomeze kwiyubaka bivuye n'undi mu rubyiruko nyuma ya genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994 urebye n'imbere yaho nuko abantu bari babayeho uyu munsi urugamba ruhari nukubaka igihugu mu buryo bw'ubushobozi yego mu buryo bw'iki bw'ubushobozi so nge ndi gukora iki rero mu buryo bwo kugira ngo igihugu ntabwo byaba ari byiza hari abari gutera imbere abandi bari gusubira inyuma ikindi naravuze ngo he kuzagira abantu bazajya basiganya abandi hari cyo umuntu abaho akumva ko agomba gusiganya abandi hari ari cyashinzwe so nta mpamvu yo gusiganya abandi aho ugomba guhaguruka ugashaka icyo gukora reka dukomeze turacyari mu kiganiro bitye ni morning live warije nje kuvuga umuhoza se ahubwo umunsi umwe uzabivuga hanyuma mu gihe tubura iminota mike ngo tunyarukire mu makuru y'incamake ya siporo yego ngira ngo twakubitura kuri no nkuru n'ejo twatwayigarutse ku munsi umwana w'umunyafrika ababyeyi batunzwe agatoki ko batakiganiza abana ababyeyi ngo ntago bakibona umwanya uhagije wo kuganiriza abana babo mu buzima buri rusange kubafasha kubaha umuco cyangwa se kugira ngo babashe kuboneza uburere burya mu gihe cyose ibyo mukora byose mutafasha umwanya ngo muhe abana banyu bababone mu baganirize ikintu nabonye mucyo abana cyambere cyo mu rubanga uyu munsi wabere mu kare ka Gasabo no wizihirijwe ku rwego rw'igihugu murenge wa Nduba nuvuga ngo abana imbogamizi za mbere bagaragaza nuko ntibaba ababyeyi ntibabaganije uburyo bagomba guhakana yego ntabwo abana bazi guhakana niba hari umuntu uje kumushuka umwana ntabwo azi uburyo ari bumuhakaniremo ntabwo ashobora cyane cyane ko ari yabona ari umuntu mukuru urabizi tujya none abana b'uyu munsi basigaye bubaha hari n'igihe usanga ari umuntu umwe hari n'igihe usanga ari umuntu usanzwe agenda iwabo urabizi tujya tubyumva umuntu hoterwa ryakozwe n'umuntu wari usanzwe n'ubundi agenda iwabo umwana ntazi guhakana higishijwe uko bahakana ugasanga ariyo mpamvu batunga agatoki bande ababyeyi babo iyo tubabwira guhakana nigeze kuvuga mu kanya nari ndimo gutebya mvuga ku bintu bijyanye no gusuzugura ntabwo guhakana ari ugusuzugura abantu babyumve neza ko hari igihe abana bavuga ngo bababwira guhakana urimo urahakana ikibi hari igihe bababwira guhakana bakumva ni umuco bagahita bagira ahubwo umuco wo gusuzugura wamubwira uti iki ati oya wamubwira uti iki ati oya ntabwo guhakana tuvuga ari ugusuzugura ahubwo ni uguhakana umuntu wese ushaka gukoresha ikibi ukamenya kumuhakanira ariko reka nkubwire mu nshamake wenda tunave kuri ibi bintu igihe cyose ababyeyi nongere mbigarukeho tutafashe umwanya ngo tuganirize abana bacu dufite ikibazo gikomeye ejo hazaza hafite ikibazo ngaruka zose tuvuye mu kanya kuri kabarebe aho yaganiriza urubyiruko yes ubundi niyo shusho ngo niba general yafata umwanya akaganiriza urubyiruko kiriya ni ikintu akunda gukora buriya ntabwo ari ibintu by'ubusa gusa nawe fata umwanya mu rugo wenda tugira akazi kenshi ndabizi turazinduka mu gitondo tugataha dukererewe dutinze ariko ya minota ubonye gerageza abana bakibonemo za weekend cyane kuko nta muntu ukora kuva kwa mbere kugira gerageza abana bakwibonemo abana mwe kubafata mu bagira b'abakozi hari ingeso mbi iriho kuri ubu umugabo yagiye umugore yagiye abana nabo umukozi kuva ku wa mbere kugeza ku wundi wa mbere wibuke ko umukozi nawe kugira ngo agere kuri uru rwego hari uburere atabonye nawe ashobora kuba hari uburere runaka adafite uretse ko niyo yabugira ntabwo umukozi ari we ufite wo kujya kuwuha umwana wawe si nawe wo gutanga uburere ku bana reka mbabwire umukozi azaza abunganire mu rugo mu bintu bitandukanye arabunganira rwose ariko ntabwo ari uwo gutanga uburere ku mwana ntabwo twe tugomba kubyara ngo tugabe abakozi mu nshingano zafite zo kuganiriza abana ntabwo zirimo kubaha umuco ntabwo birimo nabyo wenda azabafasha ngo ni inshingano z'umubyeyi azabafasha gutunganya ibyo twazanye byo kurya uretse ko ni ukubitunganya nyine hanyuma abana babirye ariko se azana ababwira ngo kubabwira ngo devoire ntazibuka no kubabwira nagera ku bakobwa babwira turumva ugeze mu gihe cyo kujya mu mihango agire mu gihe cyo kubabwira tuvura rero iyo umwana akenshi nabo usanga nta bumenyi aba yifitiye naho uramurenganya ababyeyi mugira umwanya uhagije wo kurera abana banyu cyangwa se wo kuganiriza abana banyu buriya uzi ko bariya abakozi iyo ari mu rugo rwiza akabona uburere
ababyeyi baha abana babo nawe ari hakura nawe bugendera ko tarahuye nabyo nawe akagenda ariko bugenderaho nawe agenda bufata ejo yashaka yakuba kurwe agatangira kujya areba agasubiza ubwenge urugero rw'ibyo nawe yanyuze mu byahandi so mukanya tujye kujya kwakira mugenzi wacu muri sport yes ari no hafi ari hafi ariko aruzi ko uyu munsi ndashaka kugira ngo tuze yandwara bise tetema Ora ibintu biri mu mutwe byaje kugaragara rero ko turaza kuza kubivugaho iyi ndwara yaje kumenyekana yewe abagera kuri 45 ubu bararwaye ndetse barimo gukurikiranirwa hafi cyo nabonye nuko aho bari barimo gukurikiranirwa ahantu badahura n'abandi bantu benshi ni nkaho bari muri quarantaine cyangwa se muka irandura se aho bari barimo barakurikiranwa mu buryo bw'umwihariko irandwara buriya ngo ni indwara ikomoka kuguhungabana Yes, abavuga yuko nuba ngo ifata n'abagabo yabafata. Ngo n'abagabo buryo ishobora kubafata. Nuko wenda ko igitsina gore ku ntege zabo nyaribo ifata ibasha cyane. Ariko abantu barita ngo tetema. Urago baze abantu ngo bari barimo gutetema. Ikiganiro rero ni BTN Morning Live reka ashobora kwishyura ibintu by'umupira. Ibintu by'umupira. Je amakipe yaranyagiye ku buryo bw'indenga. Ariko hari imwe yakubiswa ibitego birindwi. Yo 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 yo. Akore ya sport urasa ubugome. Rano ubugome pe. Ya sport rwose harimo n'ubugome. Kipe nuba ngo nuko. Ibitego birindwi. Nuko bati. Kimwe, bibiri, bitatu, bine, bitanu, bitandatu, birindwi. Ubundi twajyaga dukina umupira kera karere. Akazamo icyo bita umuzinga. Muzinga ariko uracyabahora. Muri football abantu bamenya amategeko ya football. Umuzinga ubaho. Ntabwo kibaho. Ukubita ibitego icumi. Ariko kera hari ibitego byageragamo amakipe akagenda akigendera. Ibitego byajyagamo byagera nko muri bitanu mukigendera ubundi bikajya bijyamo gusakisuka nk'imvura kuko rero reka tureke Jules atubwire uko byifashe muri siporo ubwo aratubwira n'ibyo bitego nyine n'uko byagiye bigenda hanyuma turaza kugaruka mu kanya twebwe nyuma ya mugenzi wacu Jules